Hey guys, amakuru yanyu, turabashuje cyane. Ngiye ku mazina nitwa Bahati cyangwa se Chance, ni bimwe, cyangwa se Lucky, bitewe n'aho uherereye. Gusa ngewe ndapreferinga Lucky. Biranejeje no kuba ndi hano. Ndi kugira ngo mbatumire cyangwa mbahereze ubutumire, muze mushigikire channel yanyu. Iyi ni channel, ni Lucky Gospel TV. Ndi kugira ngo isobanureho gakeya kugira ngo byibura nunakora subscribe, ugakora share, ugakora like, byibura umenye ngo ese izajya iba ikubiyemo iki. So ikintu cya mbere, mbanje kwisegura cyane kubera ahantu twakoreye ino video ni ahantu ku muhanda imodoka ziri gutambuka. Ni ukuvuga ngo hari ubwo uri buze kumvamo akantu k'agasaku, ubyihanganire. Ngo Lucky Gospel TV ni channel tubazaniye izajya itambukaho gahunda yo kuramya no guhimbaza Imana, aho tuzajya tubazanira abantu batandukanye bari budutaramishe mu kuramya no guhimbaza Imana. Soit bashobora kuba ari abaririmbyi bo ubwabo bikorera ku giti cyabo, cyangwa se ari team runaka, cyangwa se ari abantu babarizwa mu ma team cyangwa mu matsinda runaka, cyangwa akaba ari n'undi mwana nawe ubwe ari talented akeneye kugira ngo aze adutaramishe. Ni ukuvuga ngo ikintu tuzajya dukora twebwe, twiyemeje yuko tuzajya tubazanira abo bantu kugira ngo dutaramane, turamye, duhimbaze Imana, twegere Imana, ubundi Imana itugirire neza, twishime, tunezerwe. Bo, ndumva ari icyo ngicyo nari ndi kumva navuga. Tuzakora uko dushoboye kose, rwose tuzakora uko dushoboye mu ma state yose cyangwa se mu maleta yose 48 aho ava akagera hano muri Amerika. Tuzakora uko dushoboye kose tuyagereho, tubazanira abo bantu bagiye batandukanye. Wowe icyo usabwa ni ugukora iki rero? Nta kindi, kora subscribe. Numara gukora subscribe, ukande kukazogera kugira ngo ikintu cyose dushize hano uzuhite ukibona uri uwa mbere. Ikindi, numara gukora subscribe, kora share, ukore like, sharinge ku nshuti zawe no ku bandi bantu kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Ikindi, ujye wandika comment aho hasi, wandike comment, utugezeho ibitekerezo ufite, abantu mukeneye ko twabazanira mutwandikire. Turi hano kugira ngo dukore ibintu mwifuza kandi munyurwe ku mutima, twese tugubwe neza, tujye mu ijuru. Sawa, murakoze. Imana wamugisha.